hari umutungo umutungo nuwande nuwa mama okay uwashatse kubutwara ninde mutanga na igene yaturutse we mupfana iki cyangwa apfana iki mutanga na igene ba mupfana iki cyo hari nk'igihari nyakwa president da republika abayobozi bambwira ko ngo ari umuvandimwe wawe ye ariko ibyo ntabwo ibyo nakubajije nakubajije ngo mupfana iki nta gihari kuki zatari byo bavuze kandi bavuze ngo yitwa nde ujene nde mutanga na igene bonza zajya kubariza menye cyo dupfana nacyo ntabwo muzi cyere ntabwo muzi cyo dupfana abo muri RDB bavuze no akora muri RDB yego niko abayobozi bambwira aha za republika kibazo ninde agira umuntu hundi umurikiranira ndaba mu cyumweru kimwe ndaza kubaza ibyuriya bivuga kuri abagezeho ni mutaragikemura muraza kugira ibyago kemura nakoze na president wa republika turabikemura abantu birwa babiruka inyuma kuzarinda abanogoka nabo eh urakoze cyane nyakubahwa perezida wa republika nitwa mugerageze guhena amagambo abo bari aho bose bashaka kuza tubone uko twagira abantu benshi amagambo make izina ikibazo cyangwa icyifuzo twumva nitwa tushime janvier nkaba fite ikibazo tumaranye iminsi njye n'abagenzi banjye cyo kwamburwa na rwiyemezamirimo twagira mungu Alphonse tukaba twarakoze imirimo yo kubaka umupaka muto wabweyeye ariko kugeza ubu ikibazo mwakigejeje ikibazo twakijyanye mu nkiko biri mu nkiko inkiko zirabikemura zimutegeka kutwishyura yanga kutwishyura icyo gihe iyo bimeze bityo hari nta zindi nzego bijyamo inzego byagiyemo ubwo inzego zitandukanye zadusuraga mu murenge wa Bweyeye ku itariki aradutindira tubwira ikibazo uko kimeze niba ibintu byagiye mu nkiko inkiko zikafata ibyemezo bigomba gukurikizwa iyo bidakurikijwe bigenda bite yes ariko ntacyo no warusize ariko still ngira ngo tumuhe igisubizo asubire rusize afite igisubizo igisubizo no kuvuga ngo iyi bintu byagiye mu nkiko meya byihoreye igaruka ngo no warusize reka bari dusubize niba byaragiye mu nkiko zikabirangiza inkiko uko za birangije niko bikwiye gukurikizwa iyo bidakurikijwe izindi nzego zibishyira ku murongo murakoze cyane nyakubahwa perezida wa republika inkiko zanzuye ko uwo rwemezamirimo agomba kutwishyura miliyoni 75 nabyumvisega ntiyabikoze ntabwo yigeze abikora aha ari hehe rwiyemezamirimo ari Kigali ikindi nacyo kibazo twagize mbanze nkufashe kugira ngo abantu bari aha sinzi ko iyo ibyemezo by'inkiko bitubahirijwe umuntu akanga bigenda bite hakurikiraho iki Your Excellency hakoreshwa imbaraga kugira ngo bishyirwe mu bikorwa hanyuma habaye iki kuki zidakoreshwa tuzabikurikirana nuko ariko nawe mbere hose iyo nagira ngo bumve ahubwo bazana ikibazo bitari ngombwa wowe waratsinze umuntu yemejwe n'inkiko kugira ibyo akora igisigaye ni ukujya mu zindi nzego either icya mbere biragaruka kuri mwebwe rokora administration aho atuye
bakwiye kugenda karegera noneho akavuga ati niba ari ku karere niba ari hehe ati urubanza rwacu rutya ntabwo umuntu yanze kwishyura ubwo inzego za administration zigakoresha abapolisi bagashaka umuntu bagamufata bakamushyiraho akwiye kubajya niko bigenda your excellency ndetse ashobora no kwegera abahesha b'inkiko b'umwuga nabo barahari none se uragira ngo turi kugira byagiye wabikoze ibyo warabikoze ibyo byose twarabikoze habaye iki wageze kuba abahesha b'inkiko kubwira iki twageze udahimba uvuge ibintu uko bimeze wageze hehe warebye nde urubanza rwaciwe wiyisubirira mu rubanza uko rwaciwe mbwira wowe aho wagiye nyuma yuko watsinze urubanza uwo watsinze ntabishyire mu bikorwa bari kungerera twagiye kumuhesha w'inkiko w'umwuga turangije adutereza na kashe mpuruza turangije kuva icyo gihe yayiteza twayiteza nta kindi kintu kindi bongeye kubungera kudufashaho hanyuma nawe urekeraho natwe uko twabigenje twahise ko tubigeza ku nzego zitandukanye minister wa local government icyo kibazo arakizi wagumya kubinyurira iruhande uzi minister wari ubisobanura kandi muradutera umwanya w'iki murakoze nyakubahwa perezida wa repubulika ikibazo cyabwiye ye ubundi harasanzwe hariyo kampani zakozeyo zirimo abitwa abaseburikoko bakoze no mu Bugarama nayo tugera muri ibyo bindi tubwira icyo kibazo byagenze bite hanyuma rwembeza murimo enforcement igomba gukorwa nuko agomba gufatwa kugira ngo yishyure amafaranga bari baturage byari bitegereje iyi nama ko iba hano kugira ngo bidakorwa ngira ngo turabyumvise kandi bigomba gukosoka byanze bikunze ariko reba ukuntu mu ruhanya rwose aho twahereye ubuse buragira ngo njye mbagire nte mbigire nte ngira ngo icyari cyakurikijwe nyakubahwa perezida wa repubulika nibyo nyakubahwa minisitiri w'ubutabera yavuze ubundi icyagiye mu butabera kikajya kubera ibyo byose twabyumvise bibananiriza iki gukora ibyo mukwiye gukora nicyo niho cy'ikibazo niho kiri cyo mbaza uwo muntu gukurikiranwa ku buryo bw'amategeko nyine cyangwa buriho buzwi